reka tukubika amacupa twegura inyandiko uyu mwuga uvuze byinshi birenze umuntu kuko ari iby'igihugu Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni umwe mu bantu b'ibihangange bari kuri uyu mubumbe dutuye witwa isi Perezida Kagame afite ibigwi byinshi amateka arabizi kuko ubwe afatanije na Major General Fred Gisa Rwigema nibo baremye umushinga wo kubohora u Rwanda ndetse mu buhanga budasanzwe n'umurava utangaje Perezida Paul Kagame ni ishusho y'umujenerali w'igitangaza kandi w'umunyabigwi yayoboye ingabo za RPA Inkotanyi abohora u Rwanda anahagarika Jenoside yakorewe Abatutsi Nyuma yo kubohora u Rwanda Perezida Paul Kagame yatangiye indi mushinga w'igitangaza wo kubaka u Rwanda bundi bushya kugeza rugejeje uyu munsi ko buri wese unkurikiye aho yicaye cyangwa hari azi neza kandi arabona uko u Rwanda rumaze guhinduka mu myaka ishize ruvuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi ibi byose u Rwanda rugezeho bishingiye kuri politiki zihambaye zashinzwe na nyakubahwa Perezida Paul Kagame iby'amateka arabizi nta n'ubijyaho impaka gusa ku rundi ruhande Perezida Kagame nk'umuntu umugabo n'umubyeyi nabwo afite amateka ahambaye ndetse n'arimo byinshi bitangaje Perezida Kagame yashakanye n'umufasha we Jeannette Kagame babyarana abana bane barimo abahungu batatu n'umukobwa umwe ndetse ubu afite abuzukuru babiri muri aba bana be ngiye kugaruka kuri umwe muri bo ari we muhungu we wa gatatu cyangwa se ubuheture bwe ni Ian Kigenza Kagame I'm Ian Kagame senior from Kigali Rwanda and an economics major uri kugarukwaho cyane na benshi muri iyi minsi kubera ibikorwa bye byinshi arimo gukora bigashimisha imbaga nyamwinshi iyi ni Rwanda Today naho njye ndi Oscar dushime kora subscribe uyu munsi tujye tubana mu biganiro byacu byose wanadukurikira kuri Facebook na Instagram za Rwanda Today cyangwa se nanone njye ubwanjye ukansanga kuri Instagram yanjye wanditsemo Oscar dushime ugahita umfollowinga tukajya tubana buri munsi guha ikaze Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu turi kuganira kuri Ian Kagame ubundi amazina yose ni Ian Kigenza Kagame aya mazina ye afite icyavuze kuko nk'ubwo Kagame ni izina ry'umuryango kuko ryitwa abana bose banyakubaha Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Kigenza ryo ni izina rituruka ku bisekuru bya nyakubaha Perezida Paul Kagame n'uyu muhungu we kuko ubundi Perezida Kagame ibisekuru bye umuhereyeho nkuko byagaragajwe n'umwanditsi Nsanzabera Jean Dodie mu gitabo yanditse kuri Perezida Kagame akakita intwari y'izahabu yakebanuye u Rwanda ukongera kubaho igitabo yashyize hanze muri 2018 ni Kagame wa Rutagambwa Rutagambwa wa Kampayana wa Kigenza cya Rwakagara iri zina Kigenza rero niryo Perezida Paul Kagame yahaye umuhungu we Ian akaba umwana we wa gatatu n'umuhungu we wa kabiri nkuko mbikesha igitabo cy'umwanditsi Jean Dodie Nsanzabera kimwe maze kubwira hejuru cyitwa intwari y'izahabu yakebanuye u Rwanda ukongera kubaho igitabo yanditse kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame agaragaza ko Ian Kigenza Kagame yavutse mu mwaka w'1995 ubwo bivuze ko afite imyaka 28 y'amavuko uyu ni murumuna wa Ivan Cyomoro Kagame akaba na mukuru wa Brian Kizere Kagame akaba musaza wa Ange Ingabire Kagame kandi akaba nyirarume wa Amalia na Anaya abakobwa ba Ange Kagame n'umugabo we Bertrand abakaba ari bo buzukuru rukumbi ba Perezida Kagame n'umufasha we Jeannette Kagame nk'uko byabaye ku bana ba Perezida Kagame Ian Kigenza Kagame yabayeho ubuzima butuje yiga amashuri yatandukanye aho yize muri Green Hills School Academy nyuma yaho yakomereje mu mashuri ahambaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika arimo Deerfield Academy ishuri ry'ubukombe ryashinzwe mu 1979 ubu rikaba rimaze imyaka isaga 2026 ribayeho uretse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yize muri indi shuri rya kaminuza yitiriwe Williams College yaminujemo akayivanamo impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters mu bijyanye n'icungamutungo hari mu mwaka wa 2019 nyuma yo gusoza amasomo asanzwe Ian Kagame yateye ikirenge mu cy'umubyeyi we umubyara ari we nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu mwuga w'igisirikare
vuze umubyeyi we Perezida Kagame wabaye umusirikare w'igitangaza aho yakoze byinshi bimuhindura umwe mu banyabigwi bahambaye muri iyi si batsinze intambara ariko akaba nihariye nk'umugabo wenyine rukumbi wayoboye igisirikare kigahagarika jenoside mu isi nzima. Ian Kagame rero mu mirimo iriho myinshi mu isi yashimye gutera ikirenge mu cyase maze arahirira guhinduka umusirikare urinda u Rwanda. Mu gushyira mu bikorwa izi nzozi yakuranye, Ian Kagame yagiye kwiga mu ishuri rya gisirikare ry'ibigwi n'amateka bihambaye rya Sandhurst Royal Military Academy riherereye mu majyepfo y'umujyi wa Londres mu gihugu cy'Ubwongereza. Iri shuri Ian Kagame yizemo ryizemo ibikomerezwa bitandukanye cyane cyane avuka mu muryango w'ubwami bw'Ubwongereza. Aba barimo ibikomangoma by'umwami w'Ubwongereza, ubwo ni ukuvuga abahungu babiri b'umwami w'Ubwongereza Charles wa gatatu yabyaranye n'umugore we wa mbere Princess Diana aribo Prince Williams umuragwa w'ingoma y'ubwami bw'Ubwongereza na murumuna we Prince Harry. Abandi bize muri ishuri rya Sandhurst kandi bazwi ni General Muhoozi Kainerugaba, umuhungu w'imfura wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Nyuma yo kwiga amasomo yo ku rwego rwo hejuru rwa gisirikare, Ian Kagame yasoje amasomo ye tariki ya 12 z'ukwa 8 2022 aho yasoje afite ipeti rya suriyetona. Umuhango wo gusoza amasomo wa gisirikare witabiriwe n'ababyeyi be aribo nyakubahwa Perezida Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame. Muri iri shuri Ian Kagame yarangije ari kumwe n'abandi banyarwanda babiri aribo Park Udahemuka ndetse na David Nsengiyumva. Gusoza amashuri muri Sandhurst, uyu musore yinjiye mu gisirikare cy'u Rwanda ku mugaragaro mu muhango wo gusoza amasomo n'imyitozo bya gisirikare byari bimaze igihe bibera mu kigo cya gisirikare cya Gako mu karere ka Bugesera. Umuhango wabaye ku wa gatanu tariki ya 5 Ugushyingo 2022 uyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Nyuma yo gusoza amasomo akinjira mu gisirikare cy'u Rwanda, Ian Kigenza Kagame yahise ashyirwa mu mutwe w'ingabo zishinzwe kurinda umutekano w'umukuru w'igihugu Republican Guard. Kundi ruhande Kigenza Kagame uretse kuba ari umusirikare ni n'umusportif ukomeye cyane ukina imikino myinshi itandukanye irimo basketball na football. Ndetse muri mikino vuba ngaha yagarutsweho ubwo kuwa gatanu tariki ya 24 z'ukwa kabiri 2023 yagaragaraga mu mukino wa shampiyona wa basketball mu cyiciro cya mbere wabereye muri Lycée de Kigali ugahuza APR Basketball Club na RPIPRC Kigali warangiye APR itsinze IPRC amanota 156-59. Muri uyu mukino Ian Kagame yigaragaje nk'umukinnyi w'ubuhanga budasanzwe bituma imbuga nkoranyambaga zicika ku rurondogoro. Ndetse n'ejo bundi ahangaha hagaragaye amafoto ya Madamu Jeannette Kagame n'umwuzukuru we baje kumushyigikira mu kibuga. Si ubwa mbere kandi Ian Kagame agaragaye mu mikino. Ubwo mwaka 2016 ari kumwe na murumuna we Brian Kagame bagaragaye mu mukino w'umupira w'amaguru, aho ku wa gatandatu tariki ya 18/6/2016 Ian Kagame na Brian Kagame bari mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abatarengeje imyaka 20 yakinnye n'iya Maroc zikanganya igitego kimwe ku kindi mu mukino wa gicuti wabereye kuri Stade Amahoro wari mu rwego rwo kwibuka abasportifu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Urugendo rurerure rero yagenze uyu munsi Ian Kagame agaragara iruhande rw'ababyeyi be abarindiye umutekano. Rimwe uzamubona ari kumwe na se umubyara nyakubahwa Perezida Paul Kagame, naho yagaragaye ubwo Perezida Kagame tariki ya 15 z'ukwa mbere 2023 yitabiraga amasengesho yo gusabira igihugu National Prayer Breakfast abarimwe mu mwaka. Aha yari mu bacunze umutekano w'umukuru w'igihugu. Ibi byatumye benshi cyane cyane ababyeyi bagira bati ukwibyara gutera akanyamuneza. Kubona ubyara umwana ukamurira agakura kugeza afata inshingano zo kuba umwe mu bagufasha inshingano ushinzwe, bati rwose ibi ni igitangaza ntako bisa. Abandi ku rundi ruhande bagize amarangamutima akomeye kubona hari umwana wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame wateye ikirenge mu cye. Kuko benshi mu Banyarwanda bazi neza akazi gahambaye ka nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mu gihe yari yambaye impuzankano za gisirikare. Iyi ngingo yo ihariye ukwayo kuretse n'abanyarwanda ubwabo n'abanyamahanga ndetse n'amateka ubwayo azi neza Perezida Kagame n'igihe cye nk'umusirikare. Ku rundi ruhande ikindi cyagarutsweho ngo ni ukuba Ian Kagame yaragiye muri RDF ngo kuko bigaragaza agaciro n'icyubahiro igisirikare cy'u Rwanda gifite ku buryo n'umwana w'umukuru w'igihugu ashobora kukijyamo.
ngo ndetse byatanze n'ubutumwa bukomeye umwuga w'igisirikare kari umwe mu yiyubashye cyane umwana wa Perezida yakora kandi neza nta kibazo kibayeho. Gayo nguko ni byinshi byaranze imbuga nkoranyambaga ubwo byari bimaze kumenyekana ko iyanikigenza Kagame abaye umusirikare w'u Rwanda mu buryo bwemewe. Ni byinshi ku buryo tutabigarukaho byose mu kiganiro kimwe. Gusa icyo twe twagarutseho nka Rwanda Today ni bimwe mu byaranze ubuzima bwe. Uyu ni umusozo w'ikiganiro. Wakoze kugikurikirana kuri Rwanda Today. Kora subscribe tujye tubana buri munsi. Wanadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Instagram twitwa Rwanda Today. Cyangwa se nanone ukankurikira kuri Instagram yanjye bwite wanditsemo Oscar Dushime ukamfollowinga. Na utaha, imani barindi.